Ni ubuhe buryo abantu bakoresha kugira ngo bakundwe cyangwa se bishimirwe n'abantu benshi? Mu mwaka w'1895 mu Bufaransa, umwana w'umukobwa witwaga Gabrielle Chanel yapfushije nyina. Yari afite imyaka 11 y'amavuko. Yari afite se witwaga Albert Chanel. Albert Chanel yari umucuruzi ukomeye cyane wagendaga imihanda yose mu bihugu byose, akaba atarakundaga inshingano zirebana n'urugo. Mu guhunga izi nshingano, agipfusha umugore, yafashe abana be barimo na Gabrielle Chanel abohereza mu bihayimana, mu babikira, ngo abe aribo babarera. Kuva ku myaka 11 y'amavuko kugera ku myaka 18, Gabrielle Chanel yarezwe n'ababikira, bivuze ko yarezwe mu buryo bw'ikinyabupfura cy'abihayimana. Nta burenganzira yari afite bwo kumva no kubyina imiziki, kwambara ibyo ashaka, gukina imikino imwe n'imwe n'ibindi abantu benshi bemerewe. Ibikorwa yakoraga byabaga ari ugusenga no gusoma. Yakundaga gusoma ibitabo bivuga ku nkuru z'abakundana. Ageze imyaka 18 y'amavuko, yagiye kwiga mu ishuri ry'ubudozi. Aha yahaboneye ubwigenge ahatari yabonye mbere. Iki gihe yagiye gukina ikinamico, akina ari umukobwa witwaga Koko. Iri zina rya Koko yahawe muri iyi kinamico ryahinduye ubuzima bwe bwose. Igihe yakinaga iyi kinamico, yari umukire wamubonye aramwikundira. Yari umukire wazunguye imitungo y'umuryango we, yari afite château. Uyu mukire yasabye Gabrielle Chanel kuza bakijyanira, akajya kwibera muri château. Muri iyi château hahoraga abantu bakomeye cyane, abakire, ibikomangoma, abagore b'abasirimu bambara amakanzu meza agezweho y'igiciro kinini, bitera imibavu cyangwa se parufe zihumura neza, bambaye imitako ya zahabu, umuziki, imikino n'ibindi byinshi atari yarigeze amenya mu buzima bwe bwa mbere, yabisanze hano. Gabrielle akigera muri ubu buzima yarishimye cyane, arabukunda, akumva nawe arashaka kuzatunga izo kanzu, iyo mibavu nayo akumva arayishaka, n'abagabo bubatse bafite abagore nabo akumva barabifuza. Ibi kandi kuko yaje no kubigeraho, adoda amakanzu meza, akajya yitera imibavu ihumura neza, ndetse atangira no kumenyekana aho ngaho muri iyo nzu nini cyangwa se château yabagamo. Akimara kubona ibintu byose yifuzaga, amakanzu meza, imibavu, abagabo, ndetse yaranamenyekanye cyane muri iyo nzu yose, yatangiye kumva bya bintu atakibikunze, atakibishaka. Yari yarabibonye cyane ku buryo yumvaga bitakimushishikaje, nta gishya cyari kikibirimo. Iki gihe yatangiye kwifuza ibintu bishya. Buri gihe iyo yabonaga icyo yifuzaga, yahitaga yumva iki yifuje ikindi cyo cyenda, kumva atakigishaka. Yatangiye kumva noneho ashaka ibintu bitandukanye n'iby'abandi. Yatangiye kumva ashaka kwiyambarira imyambaro y'abagabo. Yadodaga imyambaro y'abagabo imukwiriye neza, akaba ariyo yiyambarira. Muri iki gihe abagabo bahabwaga uburenganzira bwinshi kurusha abagore. Kwambara imyenda y'abagabo rero byamuhaga ubwigenge bwinshi, akumva aribyo yishakira. Nk'urugero, muri iki gihe kwicara ku ndogobe kw'abagore ntabwo byabaga ari nk'uko abagabo bicaraga ku ndogobe cyangwa se nk'uko bayicaraho. Abagore ntabwo bicaraga ku ndogobe nka kuriya twicara ku mapikipiki uyu munsi, ukuguru kumwe ku ruhande rumwe, ukundi ku rundi. Bo bicaraga nk'abicaye ku ntebe, amaguru yose ari ku ruhande rumwe. We yari yaradoze imyambaro y'abagabo yo kwicarana ku ndogobe. Ibi byatumaga yicara ku ndogobe nk'uko abagabo bayicaraho. Byatumye avugwaho cyane muri ako gace bari batuyemo. Abagore benshi bibazaga uburyo abigenza ngo abone ubwo bwigenge. Batangiye kuza kumwegera bamubaza uburyo yadoze iyo myenda, bakanamusaba kubadodera amakanzu meza cyane nk'ayo yambaraga. Uko niko bizinesi ye y'ubudozi yatangiye kuzamuka. Mwibuke yari yareze ubudozi. Wa mugabo wamuzanye kuba muri iyo château yaje kumusaba gushinga inzu y'ubudozi ngo ajye adoda imyenda yigurishe, kubera ko yabonaga ko azi kudoda imyambaro myiza n'abantu benshi babikunda. Gabrielle Chanel yashinze iyo nzu y'ubudozi, ayita Studio Coco. Coco muraryibuka, ni rya zina yakinnye yitwa muri ya kinamico mu myaka yashize. Muri kwa gukunda ibintu bitandukanye n'iby'abandi, yatangiye kujya ajya no koga mu mazi magari. Muri iki gihe abagore ntabwo uburenganzira bagiraga bwo koga mu mazi menshi bagiraga, birumvikana neza ko n'imyambaro yo kogana bagiraga. We. Yidodeye maillot de bain, cyangwa se ya myambaro yo kogana ya mbere. Niwe muntu wa mbere wadoze imyambaro y'abagore yo kogana mu mazi menshi ku isi yose. Uko yakomezaga gukora ibi ngibi, yarushijeho kumenyekana, bigera bivugwa ko ariwe muntu wa mbere ku isi wambara neza kandi uzi kudoda imyambaro myiza. Ya nzu ye y'ubudozi yise Studio Coco yihinduriye izina, ayita Coco Chanel. Abazi iby'imyambaro iri zina bararizi. Ibikapu, imibavu, imyambaro n'ibindi byinshi bya Coco Chanel kuri iyi si birazwi, abazi ibyo kwambara barabizi. Iyi nzu ya Coco Chanel izwi hose ku isi, iri mu za mbere kuri iyi si. Uyu munsi igicuruzwa cy'uru ruganda rwa Coco Chanel kizwi cyane ni parfum cyangwa se umubavu witwa Chanel Numéro 5 cyangwa Chanel nimero ya 5. Niyo parfum yagurishijwe cyane kurusha izindi zose ku isi mu myaka yose. Mililitiro 35 zayo zigura miliyoni 50 z'amanyarwanda. Ni mililitiro 50 za parfum ya Chanel Numéro 5 zigura miliyoni 71 z'amanyarwanda. Dore uburyo iyi parfum cyangwa se uyu mubavu Madame Chanel yawukoze akawugurisha. Yagiye mu ruganda rukora imibavu, agerageza cyangwa se yihumuriza imibavu itandukanye, aza kugwa ku mubavu umwe yumva guhumura nk'indabo, ariko mu by'ukuri utamenya ngo ni indabo cyangwa z'ubuhe bwoko, wumva ari indabo zivangavanze ku buryo nta muntu wapfa kumenya ngo ni izihe ndabo n'aho yazikura. Yafashe iyo parfum cyangwa se uwo mubavu, ahitamo icupa ryiza ryagaragaraga neza icyo gihe, ayishyiramo, akora amacupa menshi nyine, ashyiramo iyo parufe. Iyo parufe ntabwo yahise ayigurisha, yayishyize mu macupa. Ayo macupa ayakuraho ibirango byose, ayakuraho izina, ayakuraho ibiranga ibigize parufe byose. Icyo yakoraga, iyo umukiriya ukomeye w'umukire cyangwa uzwi cyane yazaga kugura imyenda muri botike ye, yamushyiraga agacupa k'iyo parufe muri isakoshi akayijyana. Iyo parufe yanayiteraga muri botike ze zose aho ziri, ku buryo aho ari hose n'aho akorera hose hahoraga hahumura gutyo. Abantu bahoraga binjira muri ayo maduka bakundaga iyo mpumuro, ariko batazi ngo niyi parufe yatuyemo aho ngaho. Iyo bamubazaga, nawe yababwiraga ko atazi iyo mpumuro irimo guturuka. Abantu bose batangiye kujya bagenda bavuga iyo parufe bajya bumva kwa Chanel ihumura neza, ariko hakaba nta muntu n'umwe uyizi kubera ko n'ahandi bayumvise, ndetse n'abayihaye ntabwo bazi uko yitwa kuko nta zina riyiriho, nta n'ikirango kiyiriho. Parufe yabaye parufe ikwira mu mujyi hose, abantu bakajya bumva iyo mpumuro ariko batazi ngo ni impumuro yitwa ngo iki y'iyi parufe. Abantu bose bagezweho habaga hari iyo mpumuro. Ibi byayigize parufe y'iyobera. Kera kabaye, ubwo Chanel yaje gutangiza parufe nshya yakoze yise Chanel Numéro 5. Abantu baje kumva impumuro y'iyo parufe ari ya yindi bumva ahantu hose hagezweho, ariko batazi ko ari iyihe. Ni ukuvuga ko abantu bari basanzwe bazi Chanel Numéro 5 ariko batazi izina ryayo. Icyo yakoze, yamenyekanishije parufe mbere yo kumenyekanisha izina. Izina ryaje abantu basanzwe bakunda iyo parufe, byatumye ikundwa kandi yamamara ku isi yose, ku buryo kugeza ubu ngubu ariyo yaguzwe cyane ku isi yose mu myaka 100 ishize. Muri icyo gihe ndetse n'uyu munsi, abantu bakora ibihangano barabihisha, bakabisohora ku munota wa nyuma igihe cyo kubimurika cyageze, hirindwa ko hari abantu bazabyigana bakabigurisha make mbere y'uko bimurikwa. Chanel Coco we ntabwo ari uko yabigenzaga, ahubwo ibihangano bye yakoraga ku buryo yabikwirakwiza mu bantu benshi kandi ku mafaranga make. Iyo yakoraga parufe cyangwa se imyambaro mishya, yahitaga indi ya make yo gukwirakwiza mu baguzi ba mikoro make, babyita kwipirata. Mwibuke akiri umwana yapfushije nyina, ise amwohereza kurerwa mu bihayimana kubera ko atari afite umwanya wo kumurera. Bivuze ko atigeze agira urukundo rw'ababyeyi nk'umuryango. Igihe yari amaze kuba umucuruzi ukomeye rero, usibye amafaranga, yanashakaga gukwirakwiza ibikorwa bye mu bantu benshi. Yashakaga ko abantu bakunda ibikorwa bye nubwo batamuha amafaranga. Urukundo atahawe mu buzima bwe bwose yashakaga kurubona binyuze mu bikorwa bye. Robert Greene Yakoresheje iyi nkuru mu gitabo cye agaragaza imyitwarire abantu bagira bifuza gukundwa cyangwa se bifuza kwifuzwa n'abantu benshi. Nk'urugero, igihe Coco Chanel yagiraga ko yifuza abagabo basanzwe bafite abagore, yamenye ko iyo wifuza ibintu byifuzwa n'abantu benshi bituma urushaho kubyifuza. Abantu bashatse, iyo babwiye ko bashatse ari umuntu mwiza, barushaho kumukunda kubera ko babonye ko n'abandi bamukunda, babonye ko uwo muntu ari igitangaza. Kimwe n'iyo bakubwiye ko inkweto zawe ari nziza, urushaho kuzikunda, rimwe na rimwe ukanabeshya ko waziguze amafaranga menshi kurushaho waziguze mu by'ukuri, kugira ngo ugaragaze ko urwo rukundo bazifitiye atari urw'ubusa. Yakoresheje iri hame maze uko asohoye igicuruzwa gishya, yaba umwambaro cyangwa se umubavu, agakora ku buryo buri wese avuga icyo gicuruzwa cye. Yakoraga ku buryo agikwirakwiza hose, yakoraga ku buryo abantu bose bifuza icyo gicuruzwa cye. Ibi ni ibikorwa amamiliyari y'abantu uyu munsi ku isi yose basubiramo inshuro zitabarika. Abakora byose ngo babwirwe ko twakunze imyambaro bambaye, imibavu biteye, imodoka bagendamo, ndetse ko twanabakunze nabo ubwabo. Mu byo tudatekerezaho kenshi, imyitwarire yacu twese ni imwe, yaba abantu bo mu binyejana biheruka ndetse n'abantu b'uyu munsi bo mu kinyejana kigezweho cya 21. Ni imyitwarire ituranga twese, twabishaka tutabishaka. Naha dusoreje iki gice muri iki kiganiro. Yari kwihanganira Réponse. Ndakwibutsa gukora subscribe kuri YouTube channel. Mugire ibihe byiza.